The African Continental Free Trade Area is by Isoko rusange ku mugabane wa Afrika rizagira ingaruka nziza ku iterambere ry'ibihugu bya Afrika mu kuzamura uburyo bwo kubona imirimo habayeho ukwihaza mu biribwa rizamura ipiganwa ku musaruro w'inganda zo muri Afrika ndetse n'umugabane wose wigaragaze ku ruhando mpuzamahanga mu bucuruzi mu mwaka w'2018 mu kwezi kwa gatatu mu Rwanda habereye umuhango wo kwemeza amasezerano ashyiraho isoko rusange ry'ubucuruzi ku mugane wa Afrika mu mwaka wakurikiye w'2019 mu kwezi kwa karindwi iniyame muri Niger habaye umuhango wo gutangiza ku mugaragaro ibikorwa by'iri soko byari byitezwe ko iri soko ryagombaga gutangira uyu mwaka w'2020 gusa ibiganiro byagombaga kubanza gukorwa bijyanye no kugabanya ibiciro byakomwe mu nkokora na COVID-19 biza gusubikwa hatagize igihinduka ibikorwa bya mbere by'iri soko rusange rya Afrika bigomba gutangira mu kwambe mu mwaka w'2021 tureje amapanga umuyobozi w'umuryango wa Afrika yunze ubumwe mu ishami ry'ubucuruzi n'inganda aharavuga inyungu rusange z'iri soko For us, the African Continental Free Trade Area. Kuri twe isoko rusange rya Afrika ni umushinga wo kuzamura ibendera ni igikoresho cy'ubumwe na karango kihuza murongo hagati y'abaturage ba Afrika n'abandi batandukanye ikibanze ni ugusenya imipaka iri hariya kubera ko hari uburyo ko ibicuruzwa byatemberezwa neza bikagezwa ku bantu ndakeka ko kuri twe ari urugero rwiza kugira ngo tugere ku ntego nyinshi important lever for achieving multiple objectives uretse gukorera ubucuruzi ku isoko ryaguye haba mu by'u Rwanda ruzakenera kwinjiza mu gihugu cyangwa gushora hanze yacyo ndetse n'ingufu ku byemezo bifatwa biroroha kubera imikoranire igihugu kiba gifitanye n'ikindi Sostene Habyarimana ni impuguke mu by'ubukungu anakuriye umushinga ushinzwe guteza imbere imari idahutazwa uko gufatanya nk'isoko rimwe hari uburyo kinyine abo twadusanzwe dufatanya ku yindi migabane batubona nyine nk'ingufu none ugasanga mu buryo bwo kumvikana nabo uburyo bwo kugirana amasezerano noneho baradufatanye nk'abantu bafite ingufu gasanga noneho kubereja iryo jambo dufite nk'umugabane usanga amasezerano agizwe n'ibihugu byo muri Afrika arimo n'u Rwanda aba anyuze mu mucyo kandi atagoranye atarimo kuruhanya kubera ko nyine aba yakozwe n'abantu bizeweho imbaraga bitewe no gushyira hamwe ku kigero cya 60% Ubucuruzi buzazamuka hagati y'ibihugu bya Afrika bitarenze umwaka umwe iri soko ritangiye byitezwe kandi ko mu mwaka w'2030 iri soko rizaba ari irya mbere rinini ku isi aho rizaba rihuriweho n'abantu miliyari imwe na miliyoni zenga 200 z'abaturage batuye ku mugabane wa Afrika ubu ibihugu 54 muri 55 byemewe n'umuryango wa Afrika yunze ubumwe byasinye amasezerano ashyiraho iri soko mu gihe kugeza ubu 28 muri byo bimaze kuyavugurura bikajyanisha n'amategeko yabyo y'imbere mu gihugu ndi berwaga kuba Prudence Isango Star